Fire! Ruha! Ruhayi! Ndakumva ro. Ubwo ugiye he? Ngiye gusenga. None se uyu munsi ntabwo ari ku cyumweru? Ngo ugiye gusenga, ndavuze ngo gumaho. Nshaka kumbuza uburenganzira bwanjye bwo kujya gusenga uko nshaka, aho nshaka, n'umunsi nshaka. Uretse se wowe ubimbujije, ninde muntu wakwemera gukora ibintu bimeze gutyo? Ariko ro, wagiye umbabarira koko? Urabona uratinyuka ukagenda ureba n'imbuga ukuntu isa. Wari uzi ko ujya gusenga, kuki utaraye ukubuye? Uzi ko nasanga igisirimba kirangiye. Ngo igisirimba? Igisirimba nyine. Ntaho ujya. Akira imyenda ngiye maze ugenda usirimbe. Icyambere ni ukubanza ugakubura ukarangiza. Nurangiza ugenda usirimbe nushaka uguruke. Ariko ro, uyu munsi ni ku cyumweru. Ubu ntabwo wagomba kujya gucuruza niba urarangije kuhakubura. Ariko nk'ubu ngubu wa mugani umwana azakubona ate? Azamenya ute kuri mama we koko? Mbabarira di, uyu munsi yaba ari umunsi w'isoko. Ubu ngo njya gucuruza abakiriya batashye? Nta soni. Ubwo se urumva nzayabona nyakuye he? Nyagasani Imana, ntabwo nabona uko ngushimira kubw'ibi byose wampaye. Nyagasani wampaye, Nyagasani icyorezo, maze Nyagasani imyaka 15 mbana n'icyorezo Mana. None ndifuza Nyagasani kumpindurira, ndifuza kuhindurira izina ryanjye Mana. Ndifuza yuko Mana umfasha nkabasha kubona undi mugore Mana, nkajya kubona nkabona umugore araje cyangwa umukobwa ahagaze imbere yanjye Mana. Ubwo Mana namenya yuko umpaye ikimenyetso Mana. Mana nagushima bitangaje, Mana nakubyinira bitangaje Mana. Nkeneye kumpindurira kandi Nyagasani mbaye ngushimiye nubwo wampaye ibi byose, ariko nizeye ko ushobora kunshumbusha ukampa ibyiza Mana bibiruta. Mana urashubije. Haleluya, haleluya, haleluya. Ewe umva, Imana iranshubije, urumva iranshubije. Umva, nzi guteka, nzi gukubura, nzi no gusasa neza. Nzagufata neza pe, nzajya ngufata neza. Mana yanjye we, nibagiwe imfunguzo, kansubireyo. Ye, ibi ni ibiki mbona hano? Ruha, ibi ni byo usigaramo mu rugo, iyo nagiye ni bisigara mu rugo urimo. No, ariko nari ndi gusenga. Ese ndakubaza. Ndakamero. Ubaje mu kihe giti? Ubumbye muri he bumbe? Ubona utananiye wa mugabo we. Mbyuka ngenda mpigira urugo nurangiza nsanga wacyuye abagore mu rugo. Ndabizi se ko nari ndimo gusenga, namara kubumbura amaso nkabona Imana iranshubije. Kubyo nasabaga nari mbikeneye, nkaba ndashubijwe. Najya kubona nkabona ahagaze imbere yanjye uwo nasabaga. None se usenga usaba umugore? Imana isubize iguha umugore? None ko ari we nari ndi gusaba, kandi ko ari we nari nkeneye. Ese Ruha, ukeneye abagore bangahe? Nkeneye umugore umwe. Sindi umugore. We nturi n'umugore, uri umugozi. Urumva? Ndabizi wowe uzanta kuwa kajwiga. Amakuru miri? Ni meza. Iyo sindi uruva ko Ruha. Mana we, usikariho koko. Ahako se irandura ko Ruha izahora iteka ryose ra? Tujye reka tujye kureba. Tugende. Nimusigaho. Ariko se ubundi habaye iki? Ni inda y'umugore ibona agiye ikanahira urugo. None se wa mugore cyangwa wa mukobwa ubundi ugeze aho? Uranyereye ugoma ka cya gisambo cyangwa wisanze uhagaza? Tubwire. Ariko se ubundi Ruha ndakumva yageze aho uyu mukobwa. Haganye nyange ntago mbizi. Njye nari mfukamye hariya ndi gusenga, hanyuma maje gusenga mbumbuye amaso mbona mpagaze imbere, kandi mu by'ukuri nari nshubijwe kuko icyo nari nsabye nari nkibonye, n'uwo nasabaga nari mubonye. Ntibyumvikana. Ariko reka mbafashe muri kino kibazo. Ngaho gikemure twumve. Umva natwe nibyo dukeneye, ntabwo dushaka kujya tugomba hano iteka ryose. Gikemure. Ngenekereje uyu mugore yaje kwa Ruhaya ashaka umugabo kandi ndahari. Roza rero sigarana umugabo wawe nanjye ndamutwara. Nari naraye nsenga Imana ngo impe umugore, none ndabona uyu nguyu yankwiriye. Ahubwo nagiye kandi. Ase uranjyana hehe? Uranjyana hehe? Ubundi uko naje hano urakuzi akora ubundi nuri Imana impaye rwose muramwijyaniye koko. Wese ahangaha nta n'isoni ugira wowe.